Uyu munsi nagiriwe ubuntu bwo gusurwa na Fulgence, nimvuga izina Fulgence bamwe ntibari bumwumve. Ndaje mubwire yintroduise ariko mfashe akoresha akantu gatuma nyamusaniye. Sangu nyegere umari bicuro gwinu wikeza nkeshi kizima uwo mutima wanje wakumburaga nkamutegereza ariko simubone iyo bumvise iryo zwi. Wow. Ndabumva ko ari wawe ndi bari barahimbye nyirimitoma nyirimitoma. Urahone ndaho ndakomeye ndashimima. Wow. Anje gura na Fulgence nyirimitoma yana nyamusa n'inyange niko yitwaga. Hari indirimbo yitwa Unsange, hakaba nyamusani nyange, hakaba ntirugurwa. Izo ndirimbo amagambo yararimo rero byatumye abantu bajye bahamagara bakavuga ngo mudi ya ndirimbo ya nyirimitoma nyine nyirimitoma gutye nyirimitoma Fulgence cyangwa se nyamusani nyange Unsange no kuri social media nabanye yitwa Fulgence Unsange. Wow, meze gute bro? Ndaho ndakomeye ndashima Imana yongeye kuduhuza nk'amwe abanyamakuru buriya nari mbakumbuye cyane. Nkora ibijyanye na business zisanzwe z'ubuzima bwanjye busanzwe. Okay. Kugira ngo umuntu abone icyo kubaho no kuba hari uburyo ababayeho agakora kugira ngo abashe kubaho. Hari hashize igihe kinini tutakubona rero uti nari mbakumbuye natwe tugukumbuye hari habaye imyaka yaribaye myinshi hari yaringa utasohora indirimbo. Urumva guhera nka 2010 urumva atari myinshi. Cumi n'umwe na ni myinshi cyane. Urumva umwana arimo ariga nko mu wa gatatu wavutse muri iyo myaka cyangwa mu wa kane byakugendekeye bite se kujya ubuhagaritse? Urabibona nawe ubuzima hanze buba bukase. Ariko nanjye singe buriya hari iminsi ni isi turusha umuvuduko. Ubu rero hari igihe byanga ukayobera hirya. Abantu bakumenye muri izo ndirimbo tumaze kugarukaho uyu munsi ufite indirimbo nshya ndaje turayikomozaho ariko none reka ngaruke gato ya mwaho hirya wayobeye mbere mwaho hirya wagiye reka ndeke kuvuga ko wahayobeye ko warahavuye mwaho hirya wagiye za 2010 za 2010 gutyo ugenda byari bigenze bite kujya utubure Fulgence? Ubundi tunatangira umuziki wabonaga ko ari intambara ikomeye. Amafaranga ukayasohora ariko kwinjira wapi? Ubushobozi rero bwanze ndavuga ngo reka mbiparika ari ibintu menya nubwo ari impano yanjye ariko menya atari amahirwe yanjye. Ndavuga ngo reka mbiparitse nibizakunda nzongera ngaruke mu muziki. Bu rero niyo ntangiriro y'urugendo rwo kugaruka. Wari ufite hit ariko nta mafaranga. Nari mfite hit nyine ni bya bindi bavuga ngo ni wa muzungu w'inzara nyine. Mfite hit ariko mu mufuka wacu ntakirimo. Nubwo n'uyu munsi ariko bimeze ariko byibuze ndatekereza ko hari agakorwa nzajya nkora kakagira icyo kangaruriza. Haje uburyo bwinshi bwo kwinjiza amafaranga ku muhanzi. Ntekereza yuko hari wenda wa muganduzi y'igihe uje mu gihe nyacyo. Ni urugendo rw'imyaka 11 utari mu muziki. Mu magambo make summarizing urwo rugendo. Ni ukuvuga ngo ni intambara ikomeye. Urumva iyo warumenye kurya ifiriti ugatangira gushaka ibijumba utanabibona n'igishogoro utakibona urumva biba bigwaye. Nimba nari ndi kuri hiti nkajya ahandi ntangiye kwihisha urumva ko ari ikibazo. Urumva nawe n'ubuzima nyine butari bwiza wenda n'ubu ntiburagenda neza ariko ndizera neza ko bizagenda neza cyane ko abanyarwanda bari barambuze ubu nabo biteguye kumfasha nkazamuka. Uvuga ngo namwe ubu support yanyu ndayizeye n'umusa. Ahari nayitangiye cyane. Baraturire. Natangiye kurya ku byiza byanyu, ku buki bwanyu. Buriya kugaragara byonyine kuri kamera abantu bakambona batari bananze. Hari n'abanyitiranyaga. Aho ugasanga nicaye nko mu modoka umuntu arimo aravuga ati Fulgence ni inshuti yanjye ubu ahantu ari gusaba urwagwa kandi nkubwije ukuri sindanwa ku nzoga navuka. Ni ukuri kw'Imana. Ako kantu uvuze reka nkagarukeho nanjye byigeze kumba one day ndi mu modoka n'abajama banjye baba za Musanze. Umwe arambwira ati Fulgence rero ubuzima bwaranze ameze nabi ararwaye ararembye. Icyo gihe nshaka no kuza kugushaka ariya za Gakenye ko niho bambwiraga kuba ariko bambwira ko bigoye cyane ko ubuzima butameze neza. Last days ubanza ubuzima bwarakugoye. Ubuzima hari igihe buba bugoye rimwe na rimwe ugahura n'abanzi nyine bakakugirira nabi bakakwangiriza. Ibyo dukora kenshi na kenshi kuvuga ngo
ukora cyane wenda kugira ngo ushimwe ariko harabo bibabaza vuga ngo kenshi cyane cyane iterambere rya hari igihe ribabaza benshi bigatuma noneho babasha gushira dodane mu buzima bwawe nje kujya mu iyi nkuru kugira ngo ibisomo ku bandi ko umuntu ashobora kugera kure ariko akahikura uyu munsi akaba ari Fulgence turi kubona nimo mvu mwitwa abastar inyenyeri za Rwanda inkuru zanyu zishobora kubisomo ku bandi basigaye kuba bakunzi banyu nje kujya mu iyi nkuru ntagamije kugutoneka Fulgence ubyumve last days bigeze nigeze kumva story nari mbinyuze ejo bavuga Fulgence baramuroze ararwara yabaye umusazi rwaye mu mutwe byakenze bite byabaye ho hari ryari byari byagenze bite oya ntago ari kwa kundi wenda usara ukajya n'indera cyangwa kuvuga ngo hari uburyo umuntu ashobora kukwangiriza mu bitekerezo cyangwa mu byo uri gukora ukaba wasubira inyuma ugakora bikanga nuko ubonye wese byakuyobeye kubera gutekereza cyane akavuga ati yarasase urumva akeshi na keshi iyo ubonye abantu bafite ibibazo buriya nta n'umusazi uruta umuntu ufite ibibazo ni muri ubwo buzima nyine in fact ntago bakuruze icyo gihe urebye ntago ari ukunduka ariko hari uburyo ushobora kuba ufite ikintu bakakwiba bakakikwambura ukaba watumutwe habaye iki rero tubwire kugira ngo n'uwo muntu wavugaga ibyo kuko icyo nzi cyo sumwe nawe byakugezeho byagenze bite habaye iki kugira ngo ibyo bintu bivugwe hari habaye iki cyo gihe sa ni ukuvuga ngo urabona mu buzima busanzwe waranabyumvise muri ra hit yanjye ko nari narakoze ubukwe cyo gihe rero nari mfite umugore bibangombwa ko urabona muri iki gihe hari uburyo umuntu yubaka ariko bikanga bitamuturutse ukaba ufite urukundo cyane cyane ko nkatwa abahanzi ye kukivuga njye nkibwira abantu buri abahanzi turakunda tugira urukundo ariko tukibesha kuba dukunda kenshi na kenshi abakobwa kenshi usanga bakurikira hiti cyangwa sagakurikira uko wakunzwe mukaba mwatangira relationship ukagira ngo muri kumwe noneho ejo ugasanga ubuzima iyo bwanze rero aragukatira bushobora guhinduka umusazi utaye ikintu cyawe cy'agaciro akenshi na kenshi n'ubuzima ushobora kubuta hari abashobora kwiyahura ariko nkanjye nk'umuntu w'umusaza nyine nabivuyemo gisaza ndwana iyo ntambara Imana iramfasha ariko biterwa n'iki kugira intego ukavuga uti hari intego mfite nimba uhuye n'umwanzi burya bashaka kukuzima urwanda intambara yo kugera ngo utazimare icyo gihe wari ufite hit icyo nkuyemo ukoresha kuryo uhanga imitoma ukoresha migani myinshi cyane kujya mu astahura ibyo uvuze kire kuri umuhanga cyane icyo nkuyemo icyo gihe ufite hit wari ufite umugore wari warubatse hanyuma hit igiye nawe arigendera niko byagenze nyine ubwo ngubwo iyo 2011 ngo mutanduka urumva ni nabwo nari imperuka urumva ni nabwo nari imperuka karirimbo gashasha nyine ka kare akanya musa ni nyange urumva habanje usanga kuri kironya musa ni nyange ubwo urumviye utangiye struggle ndimo ndarera n'umwana urumva umwana wanjye afite imyaka 13 urumva ni inkumi cyane turabana cyane kuvuga ngo nyine ubwo nta kundi umwana se ubundi gakondo yawe ni iyihe si kwa papa wawe narwanye intambara yuko ntabwo uri umwana wanjye cyane cyane ko mu buzima nabayeho numvise ntashobora gutera umukobwa inda ngo mbe nareka umwana noneho umugore nashatse rero ntabwo yantwara umwana waravuze uti nturi buntware ntabwo byava ahitamo kwigendera ajya gushaka undi ntabwo nzi ubuzima bw'uko ubu ni ukuvuga ngo sinzi uburyo abayeho kuko urumva meruka agenda kabisa nyuma yaho ntabwo mwongeye kuvuga ubu ngubu navuga ngo mbese ubu no gutekereza igitsina gore ntabwo icyo ntekereza umugore wanjye ubu ni umuziki agakurikiraho umwana mbega na mama wanjye ikindi gikurikiraho cya mbere nyamukuru cyampaye gutsinda iyo ntsinzi ni Imana niyo ya mbere ubundi kwigwa ntekereza ku buzima bw'umuntu tutari kumwe ntago ubu icyo mba ngamije ni ukureba ejo hanjye hazaza nta kintu njye ndagendera ku magambo wavuze uti abahanzi turakunda tugira urukundo nibyo ubanza kimara kugenda rero niho wahuye n'ibibazo bikomeye abantu bagira ngo ahari warasaze urumva nari wa muntu umenyereye imitoma naho imbi indirimbo nkahita numvizemo inkuru
kandi ibingibi nabyo nta kigenda ko ndazifite nyinshi nakoze muri iyo periode ariko iyo nzumvise mpita numva harimo inkuru uvuga ngo rero naba ngiye kuririmba ibibazo kandi ngiye mfite urukundo ahubwo reka ndwihemberemo nirutangira kuza nzongera nzane ya magambo yanjye ubu ngubu rero nje kongera guha abanyarwanda ibyishimo abakunzi banjye babona ibyishimo kuko ubundi mu byishimo Imana yangaruye ibyishimo muri njye rwari urugendo rugoye kugira ngo uresiste kubaho udafite wamufasha wawe ubanza bya kumubura nicyo cyari cyaguteye ikibazo cyangwa hari n'ibindi bintu yagutwaye hari n'ubutunzi yagutwaye ku buryo byagutesheje umutwe burya nta butunzi buruta gusenya ibindi bintu nibyo iyo byose byagenda ariko gutangira ubuzima zero burya iyo wasenya urugo cyangwa se iwa urugo rukunaniye cyangwa se ukagira ikibazo mu rugo ni shock ikomeye buri ibindi bintu byose wabishaka bikaboneka igifite urugo ushobora no kuba ufite urugo ariko rutameze neza ubwabyo bikagenda vuze ngo rero igikuru cyagiye ni umugore wagiye ibindi byo ubundi ibintu bigenda nk'uko wabishatse tubona amafaranga tukayarya nk'uko twayashatse reka mpite nkivaho icyumvikana cyo icyo ukuyeho nk'igihuha nta muntu wigeze akuroga nta kintu ubwo buzima bubi wanyuzemo ubuzima bubi nanyuzemo nta bintu bindi ariko none urumva tuba dufite abanzi benshi cyane urumva ariko si ngombwa kuba umuntu yabivuga ariko icyo nshima cyane burya umukunzi umwe aruta abantu igihumbi bakwanga kuko umukunzi atera imbaraga kurusha kwiheba byagutwaye igihe kingana gute kugira ngo wiyubake kugira ngo wongere wumve ko ugomba kubaho byanze bikunze kubera ko wari usigaranye umwana w'imyaka ibiri wenyine ugiye kumurera wenyine uhora n'ibyo bibazo by'ubuzima urakubitika kugeza ubwo umuntu mwahuraga akavuga ati Fulgence byaranze noneho byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo wongere wiyubake noneho wongere uvuge uti kwake sasa ngomba kubaho ndumva ari imyaka nk'icyenda umunani aho ngaho kuko natangiye kongera kumva ari njye uri kwishyura mu gifungo 2019 ubwo natangiye kuvuga ngo ariko umukobwa aramamagara nkamukupa nakumva ijwi ari ry'umukobwa nkamukupa avuga ariko ubundi si njye uri kwishyura mu gihano ubundi n'umuntu wakoze icyaha ntafungwe imyaka itanu agafungurwa none njye narifunze kandi nta n'icyaha nakoze ndavuga nti byari byose rero ndi kwangiza ubuzima bwanjye ndavuga ngo ndabikatiranye icyo gihe iyo myaka yose warakoraga warubayeho nagiye mbona akazi gatandukanye nagiye nkora utuzi dutandukanye ari ibiraka nakoze n'umuransi nyuma nkora ikiraka cyo muri beka nkora uturaka tumwe na tumwe muri komisiyo y'igihugu y'amatora uvuga ngo n'ubuzima busanzwe gucuruza nkagerageza nkabona udufaranga tugutunga tugatunga n'umuryango wawe umuryango ndavuga umwana wawe buri ibintu byose ndi umuntu arwana nabyo niyo ukiri umusore utari uvuga ngo nimbyara umwana azabahate uvuga ngo niyo ntambara tuba turwana 2019 rero uribohoye uravuga uti reka nibohore 2021 myaka ibiri uravuga uti reka nsohore iri ndavuga ngo muri icyo gihe rero intangiye kwibohora naragerageje ndakomposa nkumva ntabwo byari byasa neza ngo ariko ibyo ari byo byose birimo birasa ubwo rero 2020-21 gutyo mu hagati aho ngaho nibwo natangiye kujya mu nganzo neza noneho ngira amahirwe hafi yanjye haza studio yitwa Karo Record y'umukobwa wa Sina ni umukobwa wa Sina iri hariya hafi kwa Nyirangarama iri hafi ya Nyirangarama ubwo ndavuga ngo barahamamagara ndagenda ahubwo se uracyashobora kuririmba ndatwika nyine ndavuga ati ubu noneho rero mikoro ni yawe tu umukobwa ariwe umukobwa bose ariwe mwivuganye ni ukuvuga nasinyishije ubyo dukorana ntabwo twasinyanye dukorana mu cyizere buriya hari serivisi cyangwa se uburyo ngenda nkabona make nkishyura ariko nkabona biri kugenda neza urumva akoreramo nanjye nkakoramo harimo umuproducer adukorera
Eh uwo mukobwa sina nayo numuhanzi. Eh numuhanzi. Uba uba ukoze umuziki gucyo ubugarutse mu muziki ukoze indirimbo yitwa gute? Eh mfite indirimbo nyinshi ariko yasohotse yitwa Ruraryoha. Urukundo nyine? No urukundo nyine nirwo ruryoha. Uburyo nayikoze rero buriya hari uburyo abahanzi ubona bamenyere gukora ibintu bya gisirimu cyane ukagira ngo wenda mu cyaro ntabwo bakunda abantu barayibona kuri Unsange imandikamo Ruraryoha nyine barabibona ko nibutse n'abanyarwanda bose ubuzima bwose n'abasirimu bageramo burya bavuye muri kiriya cyaro ndavuga ngo aya magambo yanjye nayo rekenye abanze muri gakondo yacu aho twanavukiye nabo babone ko tuba tutabasize ugikora mu iyo style kandi nabonye ari sawa byatari mu cyaro ni indirimbo wakoze kubera inspiration y'umukunzi runaka last days wigeze kuvuga ko mu minsi yashize wakoraga indirimbo bitewe nuko abagufite n'urukundo muri wowe today wayikoze kubera kufite umukunzi cyangwa wayikoze kubera ibyo wimaje ni ukuvuga ngo ngiye bundi ngira urukundo kandi nkespirwa n'abantu bari gukundana bivuga ngo nayikoreye abantu bose bakundana kubera ya magambo yanjye mfite nawe ubwawe ushobora kumbwira uti nkorera indirimbo ndumva mfite umukunzi bimeze gutya nkayikompoza nyisanishaho kubera ko ya magambo y'imitoma nyafite ayaryohera umukunzi nyine kenshi abahanzi bakunze kuza ku iyi ntebe bakambwira ati minono ndagarutse meze neza ndagarutse nawe ni wowe uhari niwe wicaye ku iyi ntebe imyaka yaribaye 11 udahari Fulgence uragarutse se cyane bya bindi uteye ibuye mu gihurunguro bikivumbuka oya mva nkubwire ikintu ngarutse rero kandi ubyemere ubu nimba mfite audio zigera muri 22 mbitse ukabona kariya nasohoye kandi wabonye ko bafite iminota 2 n'amasegonda hari na 30 ukabumenyereye muri ya magambo menshi cyane urumva indirimbo mfite kandi ikoranabuhanga ryarabyoroheje urumva umuryango ubu wafungutse gutya mugiye guhitamo mfungura imiryango itambuke indirimbo ubwayo iramfungurira gusohora izindi ndakeka bizanyorohera urumva nabuze na video audio nayiboherereza mu kayinsha yarengera gusa naba nahagaritse umuziki ni ukuvuga ngo rero icyizere kirahari 110% ko ngarutse burundu none nzavanwamo n'iki rero buri muntu wese afite misiyo yazanywe na hano Imana yamuhaye kuri isi yarangije tujya kumva tukumva ngo ya ngo yitabye Imana vuga ngo ngiye nzongera kuvanwa mu muziki nuko imisiyo yanjye kuri isi irangiye nicyo niyo gahunda mfite aho ni imyaka mfite urumva ngomba guhagarika umuziki iracyahari ariko akanyaga baracyahari urumva kandi bakuru mu muzi imyaka tugezemo imyaka ngezemo niyo yo gukora urumva rero ko nta gusubira inyuma none kindi ndumva nshaka kwinjira mu muziki nk'umwuga ibindi byose nkasa nk'ubiretse wow ni byiza cyane kandi Imana ijye mu rugendo rwawe bize kugenda neza uyu munsi abakunzi ba Fulgence bari bamukumbuye abantu batari banakuzi uriko bumvaga nk'indirimbo zawe kera bakira abana ashatse kumva indirimbo yawe ashatse kukuganiriza yabigenza gute umuntu ashatse kunganiriza ashobora kunyandikira kuri Facebook akane ni mfite Facebook yitwa Fulgence Unsange ariko bajye babyandika neza iyo banditsemo Fulgence mu kinyarwanda ntago bajye babimenya bashakisha uko Fulgence mu gifaransa byandikwa cyayandike mu Unsange kuri Facebook azajya ahita abona ifoto yanjye hanyuma kubafite WhatsApp nyine aranyandikira ariko tuganire bajye baca kuri Facebook banje bame nimero hanyuma no kuri Instagram naho nashizeho county ni Fulgence Unsange naho no kuri Twitter ni Fulgence Unsange na YouTube aho ngaho gutyo hacu bihangano byawe ni good turi kugana ku musozo rero kugira ngo bigende neza kubera ko rugomba no gusubira mu rugo of course nago ngomba kugutwarira umwanya iki kibazo nari nanze guhita nkomereza kuko nayo mbonye bibaye too much niki cyabaye tubwire gatoya niki cyabaye kubera ko breakups mu rukundo ziraba abantu baratandukana mu rukundo niki cyabaye kujya ku Fulgence atandukane n'umufasha we hari ibintu njye ntatindaho cyane nabwiye abantu ngo buriya ukuntu Imana ireba ntagarika abantu bareba nshobora kuba nkunaniye
ariko Imana ikabibona ko ari indwara mfite. Niyo mpamvu ntajya ntinda kugutandukana kwanjye n'umugore. Mvuga ko ubwo njye nawe ubwo twarananiranywe. Twarananiranywe, kamere yanjye iramunanira, kamere ye irananira, turatandukana. Ntabwo njya ntinda kuri ubwo buzima cyane, kuko ntabwo nci imanza, kuko Imana ubundi niza ducira urubanza. Nicyo wabwira abakunzi b'umuziki nyarwanda? Abakunzi b'umuziki nyarwanda nababwira ngo akenshi na kenshi umva bari kwijujuta bavuga ngo abahanzi barabuze ubuki, ariko abahanzi barahari. Ahubwo igihe nicyo kiri gutuma bahimba nka biriya babona. Ariko ngiye icyo nzanye rero, nzanye ya magambo y'ikinyarwanda niyo nshaka kujya nkoresha. Cyane ku buryo yandi n'umusizi. Bwa ngo nzanye ibintu byiza bizabaruhura imitima, kandi noneho bizabafasha mu buzima bwa buri munsi. Rero nabo rero banshigikire, bagende bakora amasheya, babwire n'abandi. Uranyumva yumve ko Fulgence cyangwa umbona wese yumve ko Fulgence yagarutse, avuga ati wa muntu bitaga Nyirimitoma kera yagarutse mu muziki. Ku maradiyo basaba indirimbo zanjye, ndatekereza naho ziraza ku maradiyo. Azikina, arazikina rwose, ndabizeye kuko n'ubundi n'abantu banjye bazi ko tworosha ubuzima. Reka nsoreze ku iki ngiki. Last days Jay Polly yitabye Imana, Imana imuhire uko ridashira. Ajya nta memories ubu mufiteho Jay Polly we nta iki? Ndibuka twigeze dukorana performance i Rubavu muri Expo. Yarakinye ariko yaje nyuma yanjye, nitwe twari babiri icyo gihe, mbanza we ndirimba indirimbo ya PSF na waraza aririmba. Urumva niyo performance, ari abahanzi batandukanye nyine bamaze kuva mu mubiri, twagiye dukorana na performance. Ura Jay Polly ni umuntu wambabaje cyane, buriya cyane cyane iyo umuhanzi apfuye yaba n'umunyamerika yaba ki, mpita ntekereza cyane cyane kuri ya majwi tuba dusize. Amarira ahita aza nk'aho mfushije nk'umwana, uvuga ngo umuhanzi wese w'umuhanzi ahita agira emosiyo. Rero icyo navuga nakwihanganisha umuryango yashize cyane cyane, ariko nkasaba ko wazita ku bana be yasize. Abana be ntibazandagare, natwe Imana nidufashe bazajye batwitabaza, ariko abana ba Jay Polly ntibazandagare kabisa. Niyo nshuro imwe wabonanye, wari warabonanye nawe mu bijyanye na performance? Ariko kuri touch twahuraga inshuro nyinshi, twarahuraga. Hari na remix yanjye yashizemo intro, Unsange, mfite Unsange yashizemo intro, remix. Noneho ubwo urumva ari ibintu byinshi. Kumubona muziranye. Imana imworohereze kandi ikomeze imutuza heza. Ntabwo ari kugenda ntakubaje kuri Jay Polly, cause imyaka demaduise gutyo nawe nibwo yarari kuza. Nibaza ko byari bimeze neza cyane. Hanyuma rero abo mu majyaruguru urababwira? Abo mu majyaruguru rero bere kuba ngo ni wa muhanzi wa muhanuzi wacu, ahubwo abari bo ba mbere banteza imbere. Abo mu majyepfo ndabazi barankunda, mu burasirazuba ho naho barankunda cyane. None w'iburengerazuba nababwira ngo bose ko indirimbo zanjye akenshi na kenshi usigaye uzumva za Rusizi, za Rubavu. Nababwira ngo nyine bagende barebe ruraryoha, noneho batange n'ibitekerezo. Inama zabo bazinyuze handi kuri Facebook, ushaka nimero yanjye, ushaka kunumera mu bukwe, ndacuranga live. Turi kumwe. Arakoze cyane Fulgence, arakoze cyane kutuganiriza. Indirimbo ye nshyashya turaza no kuyirinkinga kuri YouTube, ariko na story turi bukore biri buvemo neza cyane. Hanyuma reka dusoreze ahangaha, ahubwo dusoze tumusaba kuturirimbira kuri Unsange, ariko nayo ntibimubuze no kuturirimbira kandi kantu gatoya k'indirimbo nshyashya kugira birusheho kugenda neza. Fulgence, wakoze cyane bro. Nagutegura igicumbi gihire mu mutima wanjye utembe imitako, usasira gasuna kaboshe neza, ndavuga kanyigamo kanyuza amaso, nguharura umuhanda hateze neza, ngo ineza yawe idacubangana, isura yawe iramurikira, maze amaso yawe asesa amaso ni warambura imbere yanjye, nkadandabirana nkagwa agacuho, ugahita unsanga ngo umpumurize, nkagira impumu nkabona impamba, ukante rubwema nkagarura ubwenge, uhaye ikaze karabo keza, cyo ngwino utahe umutima wanjye,
Guhaye ikaze karabo keza cyo nkundira umbera kabavusha cyo nkundira umbera kabavusha. Unsange ntabwo Unsange urampa bagakora sinabwo agenda gutya. Nsange unyegere umare ibicuro winu wikeza nkeshe ikizima. So, ngayo ngo kurakoze cyane brother.